Ariko se ziko nanjye mu cyumba nkumva urimo urimyoza, uri kwimyoza cyane, Debo. Debo, wabaye iki? Debo, wabaye iki? Ngaho wabaye iki, mwana wa? Wabaye iki, Debo? Wambwiye none se ko utamvugisha? Ngaho ntabwo none se wabaye iki, Debo? Wamvugishije? Ariko wandeka wowe. Nese wamvugishije? Mukubaza iki? Gusa mbona wirakaje, wariye umwanda. Byiringiro si ubwo wambwiye, Debo. Ah, Debo, wamenye kuri nka mama wanjye, Debo. Ha. Wamenye kuri nka mama wanjye, Debo. Debo, waretse kwirakaza? Wahamagara umukobwa wawe mukavuganira nawe. Nese ko ari ashaka kuganiriza? Hamagara murumuna wawe muganira. Nese waretse nkakuganiriza ngewe? Wabaye ikihe kibazo? Bwo mbwira, ariko mva imbere, imbere mu mahoro yanjye. Ah, Debo, none se ko mbona wabirakariye? Ariko none ucyambaza ni wowe urimo kumvugisha gutyo? Ese Debo, twapfuye iki, mama wanjye? Unyiyerutsamo nko kunyigira mbese umuntu mwiza. Ntabwo wize, Jack, naraye nkubonye. Umbonye sinakoze iki? Ndakuzi cyane. Debo, please, none sinagukoze iki? Nakumenye. Nakoze Wowe. iki se? Jack, wowe. Debo, urakoze iki? Wowe. Ngambwira abasingamba, please, nuko Uzi kuri ndakwinginze. Hanyuma y'umuntu nashinzaga mama. Utinya Imana, Yesu we. Ubu mfashe nka muka data, Debo, niyo niva agezemo ujya kumfata nk'uriya muka data wacu, Debo. Ariko kuki abantu banga amahoro y'abandi? Ndira ibyo mu mahoro n'ituze. None nakoze iki? Muri urimo kunshaka iki? Na Debo, mvugisha, ngewe nutamvugisha ntabwo biri buve. Ubwara ubu nawe uragiye, ugiye kumbera akazi. Debo, ugiye kumfata nka papa? None se ubwo urimo kunshaka? Ugiye kumfata nka papa Nari wacu? nibere mu mahoro, nibaza ibyanjye n'uburushyi bwanjye Ugiye n'ubupfubyi bwanjye. kumfata nka papa wacu, utinya Imana? Aza niba nawe yagiye atanutse. Mwamenye. Urumva muwa Nase mwana. nyine nakoze iki, Debo? Ngambwe. We yagiye Please, atanutse. bazi ndakwingize, mbabara bazi. Nase nyine nakoze iki? Ubu ukeneye kubana n'inshuti y'umukecuru. Yesu mwami. Debo, Umukecuru urugendo w'injogoro, niyo mpamvu bakabenze, niyo mpamvu katagira abakunzi, ntikazi ko gashaje ni uwo mushiha wako. Urambesheye, Debo, nuko urambesha amagambo yigeze ako. Debo, Debo, Debo. Inama rero bakongera no kubivuga. Debo, please, basi ndakwinginze, Debo, ndakwinginze, ni ukuri kabwiswe. Aho kugira ngo nkubure, basi njye nakibura. Aho kugira ngo nkubure, Debo, mbabara, please. Si ubwo mbabariye, Debo, ndakwinginze, mbabarira basi. Aho umutindi Ako Debo, wamvugishije? Aho umutindi Debo, yanitse. Wamvugishije? Iki kintu nshakaho ni igiki koko? Nyine wamvugishije? Wampaye amahoro. Ariko si ubwo nkoze iki, Debo? Niwo muntu uri kumfata- Sinakuvugishije se? Nese wamvugishije? Naguhaye Twasetse amahoro, nka kwa kundi naguhaye twayabuze. umutekano, naguhaye imbabazi nk'iza mama, nagushyize mu gatuza nk'umwana wanjye. Gusa Debo, nakoze, please bazi. Ariko ejo Nimba niraje mbona kubera Debo, mbabara, yarancitse, Debo, ntago nagutakaza. Umuntu nkawe ungana Ni gutyo ukuri ni ukuri do ryarancitse, ni ukuri nta na gahunda nari mfite, ni ukuri kw'Imana, Debo. Niko naje nsanga urimo uratoteza uriya mwana. Uri Niko byose bigucira Debo, izi ko wabimubwiriye ku muhanda, abantu bari bahuriye, nkagira ubwoba, nkavuga Mana njye kuko Ugera ngira nka mushuti wawe, nka murumuna, nka mukuru wawe, nka mama wawe, igihe warimbwiriye. Nese Debo, nigeze mbikubwira mu bantu? Ntabwo wabonye abantu bari bahari, ntabwo wabonye intego yaboneye y'umukecuru. Please basi, mbabarira. Njyewe nange kuzana umukunzi Ndakwingiza. ngo ntatesha murumuna wanjye Mbabarira, agaciro. ni ukuri Nta ndabizi. mutoro na mu bwonko ngo muhe izindi Ndabizi, mpanuro Debo, atakwiye. Ndabizi, ndabizi. Njye niyima Please, basi ibyishimo. mbabarira, ndakwingize, Oya, banza mbabarira. utege amatwi nyumve. Uzi ko naretse ibyishimo kugira ngo wowe mbashe kubivuga? Ndabizi, ni ukuri, sorry, kandi ndabizi, ni ukuri, Debo, mbabarira. Jackie we. Ni ukuri ndakwingiza, ni ukuri ni ukuri, Debo, mbabarira, ntabwo nzongera, ni ukuri, ntabwo bizongera, ni ukuri. Use ni Jacques tuva indimo. Oya, ndakwinginze. Ni umutungo. Please, ni ukuri ndakwinginze, mbabarira. Jacques, nanze kuza No, gushaka ntaramurera ngo akure. Debo, wambabarira. Jacques, nanze gushaka ntaramwishyura mu mashuri ngo yige. Mbabara ni Jacques, ukuri. numvaga nzajya Ariko Debo, gushakana na chéri ngahe kamubwire. byibura amaze gufata akazi nawe arimo Kamubwire. gukorana n'ibye. Debo, reka mubwire, ndabizi. Ko nagize ngo nshaka guhamagara chéri ngo twijyane. Uzi ko nagiye mu cyumba. Bakureka mukabana n'uriya muvandimwe wawe. Oya Debo, ngiye nkagutakaza, ngiye nkakubura. Uriya yagenda, uriya se ni igiki? Uriya yagenda. Murumuna wawe. Ni murumuna wanjye, ndabyumva, ariko ntabwo yakunda utera se. Murumuna wanjye hari ikintu yamfashije. Mama wagiye nkigushaka. Oya, ni ukuri, reka basi kuririmba izo ndirimbo z'inyoro pe. Ndakwinginze Debo, ndakwinginze, sibyo? Please, ndakwinginze pe. Sorry nimba wababaye, mbabarira, ndagukunda. Ese mwituriza ko? Ni ukuri ko Imana, mbabarira. Ariko Debo, ubu ngubu twabana tutavugana, twabana tudusuhuzanya, Imana ikaduha umugisha. Ujye mu kazi nanjye nkabyukira mu kazi. Reka nkubwire, ngaho nkubwire umwanzuro nafashe. Sorry, mbabarira, ndakwinginze. Basi uriya mwana ngiye kugushaka itike atahe, aho kugira ngo njye nawe tujye mu makimbirane ameze gutya. Kandi ibyo ugiye kuvuga. Imana yihangane. Yewe, menya mukuru wanjye namubabaje cyane, ariko mukuru wanjye namubabaje kumubwira ngo yaragumiwe hejuru y'uriya mwana, nubwo tuvukana kwa papa. Ntabwo nyebeye ko mama we yatwiciye mama, ariko si mama usi ukungu mbigenze. Mukuru wanjye niwe wanyumvaga, nubwo nabonye akazi, ntabwo akazi kandutira mwere mama. Ku mana, ubu ni ibiki koko? Ubu Imana yarayicumuye iki? Nakoze iki kigiye gutuma umuvandimwe wanjye anyanga? Ni igiki koko Mana? Basi se ndi kumusaba imbabazi, yanazinyimye. Si nkora iki koko? Ubu nkora iki koko Mana mu gihugu cya hera? Ubu mukuru wanjye koko ndamuhombye, ndamutakaje koko. Ako se Mana, ubu koko none se nari narakunze uriya mwana, ni ukuri ni amaraso yanjye. Ariko Debora ntabwo yumva. Debora kumva yandakariye, kandi mufata na mama wanjye, uriya ni uwandeze, anyishyura ishuri, aranyambika. Mana, ubu si umugenzi ni kuko ako Mana, umuntu kuko avukana umuriro akanawusazanye koko. Cyangwa se nko kwivugisha noneho wasaze. Oh, Debo, wambabariye, ndakwinginze. Ugize neza. Wambabariye ukamvugisha neza Debo. Ubu urinjira ukitotomba, ugasohoka ukitotomba. Ubu urabona koko ibi bintu bivamo koko Debo. Ako Debo, wambabariye? Debo, wanyimye imbabazi? Debo, ndiyahura, nta kibazo, ndiyahura aho mutakaze, aho kugira ngo se Mana, nabikoze nzi yuko umutima wa kimuntu uri buze ugakumva uriya mwana. Debo, sorry, please, nakubwiye ko mbabarira. Please, ni ukuri ndakwinginze, wambabariye Debo, ndakwinginze, babarira, babarira nka mama wawe, mfata nka mama wanjye. Ese Debo, reka mbwire, nabonye chéri, ese ubu nzamwereka nde? Basi waranyanze. Mvara amahirwe se uzamujyana kwa mukasiko datiyo, uzambarirwa na murumuna wawe, papa bazagushyingira gusa. Nanjye mama namushyingiwe, nawe uzashyingira. Nako ariko sinashyingira, ariko se cy'umukecuru arazamuka. Ariko Debo, sorry, please, nuko ndakwinginze, mbabarira. Basi namubwiye ko mfite mukuru wanjye wenyine, ntabwo ibyo ngibyo nanabizi, ni ukuri, kandi afite Uzamutira. Mana Nyiringabo, ako Debo, wanze kumbabarira, wanze kumbabarira kano kanya. Sorry, please, sinzongera kugusuzugura, sinzongera kukubaka mvuga ibintu bitavugika. Please, ni ukuri ndakwinginze, mbabarira Debo, mbabarira, ndakwinginze nka mama wanjye, ndakwinginze nka mukuru wanjye. Ko Debo, mukuru nta kundi nyine byari. Twacanye mu bintu byinshi, sibyo? Please, ndakwinginze, kandi ni ukuri, serious. Debo, please, sinzongera kugusuzugura uko byagenda kose, ni ukuri Debo. Niyo wajya umbwira ngo nyuze ibirenge, nzambikora Debo, sinjya kubwira nkubwira ko ndagukunda. Ni ukuri, ngambabarira basi, mbabarira, mbabarira. Ariko nk'umwana nareze kandi nifuriza ibyiza, ko ngiye gusaba ikintu kimwe. Yego. Mu buzima bwanjye umwana atumye gushaka ntabwo ndamubohora, ntabwo umushaka. Ntabwo mbishaka, Debo. Ngaho reka nanjye musaba akantu kamwe, sibyo? Reka ko n'ukwezi kurangire, arahita ataha iwabo. Wambwiye ko nta kintu wamusayidira, wambwiye ko nta kintu Numvaga wamufasha. kumufasha namufasha, akareka nkanza nkakira ibya Debo, mama, ngaho ariko reka nabiparitse. nkubwire. Umva mbwiye, Debo, reka mpembwe, Hagati yanjye nawe. Ngaho reka mpembwe, muhe itike, mugure n'utwenda tungahe ageze. Debo, ntabwo Nuko nzongera kurutaho. kwemera ikintu kikubabaza, ni ukuri, nkaba nakongera kucyemera, ni ukuri. Debo, ntuzongere kumbabarira, nta kintu nzongera kwemera kizongera wowe kukubabaza, ni ukuri kandi serious, ntabwo ari ibintu byo kukubeshya. Akabariye murumuna wanjye kandi abizi ko mukunda. Thank you, ni ukuri, ndagukunda nanjye, wowe ngufata nka mama wanjye. Yo yo! Agukunda cyane. Ndagukunda cyane nanjye, love you. I love you, chérie. Yo. Ni ukuri ndagukunda, thank you. Kandi marigumba. Hari akantu mbwiye. Akantu. Mbwiye ngufite chérie. Ni umukobwa wa papa. Chérie. Umutipe rero twariganaga, ariko Noneho mama ari gukunda. Twariganaga. Yakubwiye, banza umbwire ikintu mwavuganye nyine, akubwira niba baje kukubwira cyangwa wamubwiye. Njyewe iteretera no. Nyine yakubwiye ngo iki? Yarambwiye ngo yankunze. Wowe? Ndavuga ati nari papa w'umutipe. Rero twariganaga, noneho twiganye ajya kwiga masters hanze. Ararangije nyine, ngo yaragarutse. Njyewe nyine babizi ko nakomye, ntabwo nigeze nkomeza nyine, narangije. Nabyo gukomeza. Yego, thank you. Noneho arangije yaragaruka, umutipe yarasaze ntabizi, arambwira ati: "Ndagukunze." Ndavuga ati: "Sha Debora, nzamuha inkuru, izi nkuru zikuruza zimaze iminsi ku munwa zijya." Zajyaga, Debora. Natwe umukobwa ndakuze ndeze. Mba reba umutipe ariko nakunze, suzi ukuntu njya mbenga. Ah, Nahise umubwira ati yego. Nahise, oya, ntabwo nasize mwasamira hejuru kugira ngo atanca Nayo amazi. uragiye kubaza nyine. Ya, ntabwo Nahita nyine nabanje avuga ko kicinze. Kumukatisha i Nyarugenge, mukatisha Kimihurura, Kacyiru, arambwira ngo ntaribi kuva yego. Ako Debo, nanjye ntabwo byamviramo. Wa mutipe wambwiraga, wa mutipe kandi mwashakaga no gukora ubukwe, cyageze bite, Debo? Debo, reka nkubise ukuntu mutipe tukibona namubwiye ati: "Mfite mukuru wanjye, umva uzanjyana." Ariko yavuye mu rugo, yaratwenze, araseka ngo: "Sha," ngo, "mbonye umuntu ukunda mwene nyina." Nawe ati: "Gera," ngo, "nava mu rugo mukuru wanjye atarahava, ntabwo byava." Ejo wambabaje, mfite agasurprise rero. Ntabwo kakubwira, ndumva byanga. Ashaka oya Debo, oya oya Debo, ntabwo nabyemera. Yakakubwira bikanga. Oya, mbwira, no kuri kw'Imana nta kibazo pe, mbwira. Nyine. Sha mbwira, shaka kwicisha amatsiko, yari amatsiko nkeze nkwicisha. Chéri wanjye, yego, kwihorera. Oya sha mbwira, muzagira gute sha? Sha mbwira, Twa sha mbwira. gatandatu ashaka kujya harafora. Ahantu gusohoka? Ah. Yeah. Sha mbwira. Nyine gatandatu azaza kwa papa. Ah, serious? Yego. Uzabyara kwa VS? Bazi ko Ko uzabyara. kuki utemera? Uri papa, ukaba ni mama wanjye, ukaba murumuna wanjye. Ariko sha wireba, ndeba ukuntu papa azareba ukuntu uzaza gukoresha ikirori, yicaye akanuye nk'intuza, nk'injangwe. Umubyeyi w'umuntu arakomera. Arakomera cyangwa reka mubwire Debo, reka mubwire tuzamukore agasurprise, tumureke aze. Ariko tuzabwa nta mudogo n'utubera mama, nta mudogo, icyo bitwaye mama mudogo. Ntacyo, ariko buriya bizamutera ipfunwe nyine, ariko Bizamutera ipfunwe ukuntu yadutaye. Yazaza ku gatandatu, sinzi niba muzehe azaza kumwakira, azaza aje Oya. kuvugana na muzehe. Muze, oya, muze ndakubujije. Ni wowe muzavuga nawe wowe. No, muze mureke, muze azaza ugiye gukoresha igikwe, yagenda abwira mukase wacu ahita akuroga ako. Debo, ujye ugira ubwenge. Urumva niba mutumye. Waba zibeshe Delphine. Delphine nza umva. Ari. Ari nimba ari mu cyumba, niba ari mu gikoni, namubwiye ngo acane imbabura nyine ateke nyine. None se buriya tubwire Fonse ari bwamwakira? Nta kintu atwaye. Tubwire Fonse. Ntari uwo ari we wese. Noneho aba ariwe uzabwirwa amagambo, ariko musobanurire, mubwire ko papa atabonetse, ari we yamusize. Nta kibazo. Kantu rero ubwo nyine kuri 23 ubwo twari twemeje ko yatemba. Abo rero Debo, ndi kumva baca ari ibirori. Uwo mutipe rero nanjye yambwiye ngo arashaka kuza. Ngewe nambwiye ntabwo nkunda ibintu byo gusohoka, azaze mu rugo ariterere mu rugo. Arambwira ngo Aha. Ah yego, aha, ariko ibyo ni ibiki? Inzu mama yadusigiye igomba gukorerwamo ibintu byiza, ngewe byiza. Aha, ubwo niho tuzakora. Yewe, ntabwo ibyiza nabijyana mu Shange nanamubwiye ntuzi. Aya Debo, mba nkubwira, iyo ugira ubwenge agomba kuguterera ivi hano mu nzu. Uri kunyumva neza? Ariko ntabwo uzi ukuntu Nabo abakobwa bari inshuti zacu bakazana. Ntabwo uzi ukuntu dufite abantu abanzi benshi. Cyangwa tuzabigikora twe nabo. Twazabyikoreye se twembi twenyine, akaza akaduterera ivi ari njye nawe, none akaguterera ivi, sibyo byaba ari byiza? Abantu muri iyi minsi babaye babi. Uzi ko ashaka kugenda akaguterera ivi watumiye, ugasanga barakuroze? Debo, ugira ubwenge, ariko Debo nubwo undi utamurusha ubwenge, haba hari utuntu twinshi nzi. Njyewe numvaga turatumira abakobwa Aya b'inshuti. Abakobwa b'inshuti. Erega buriya njyewe numva buriya, reka nkubwire. Hari umukobwa Uzi ko numva nta wundi muntu mugome ubaho mu buzima butari bwa data. Wumva. Abandi babisabye. Hari umukobwa w'inshuti yanjye twiganaga yatumiye abakobwa b'inshuti ziwe. Uzi ibintu bamukoreye? Baramuroze. He, uzi ahantu byamugejeje? Ni Imana yonyine yamukijeje. Ntuzapime aguterera ivi ari njye nawe twenyine, aguterera ivi papa ahari. Tuzazana undi mugabo. Ariko uri umusazi. Ariko ntabwo nakubwiye inkuru y'umukobwa twiganaga wowe, ntabwo nayikubwiye, ntabwo wumvishije. Umukobwa baramuroze yatumiye inshuti ziwe. Utazanapima se mwana wa mama, isi yahita ikota. Ngo rero Karisa ntabwo nzamubwira. Mbwira si biki, nihorere, ahubwo mbabwire. Yego. Wowe uzabareke tubikore twenyine mu ibanga. Njye nawe na chéri wawe na chéri wanjye, nta muntu n'umwe. Chéri wawe ntuzabanza. Chéri wawe ntuzabanza. Tuzabikora rimwe. Aha, umva, niba byemera ntabwo mbikwijeje mwana wa mama. Ubu ntabwo nshaka ikintu kikubabaza, ndashaka ikintu cyo gituma umwenya. Maze numva nanagushyingira mbere. Yego mwamikazi, kare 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 kare. Nkagenda. Ibaze nshatse uko bisa kose. Ibaze nshatse ukuntu mbere ya najya mukuru ngasinzira. wanjye. Nanjye rero Naryama ngasinzira. ntabwo nashaka umugabo utarashaka. Noneho murumuna wanjye mushyize mu rwe, afite umugabo wo kumwitaho, no stress. Reka mbwire Debora, ubutesi narabugabanyije mu kazi. Hari umutipe wambwiye ngo ndi umutesi nka kabiri. Rero sinzi ukuntu wabibona ngo ndi umutesi. Ntabwo yunze mu ryanjye, ndabizi ko ukiri umutesi. Ngo kumana ngo Jackie ngo uri umutesi, nambwiye oya, ntabwo ndi umutesi nawe. Maze ahubwo nzajyana nakakwita. Umutesi yego bara Debo. Niko nzaguhamagara. Oh my God, naribi. Ariko Debo, nuko ndishimye kuba wambabariye ubu ngubu, ndi kumva Maze numvaga nanagucika. Ntabwo ngenda. Ibaze nawe kugukurikira. Ehe. Na umva. Kabuse. Reka babwire. Bari kumenya n'igihe ryari. Numva nari kuza ku kazi kawe, ntabwo wagacikamo, nahita mufata aba ati uyu munsi turafata. None ugasezera nkahita nakata intuza ahandi. Eh, naguteza ingaro mu kazi gute jyewe unaye ugiye? Eh, my God. Rero imyumvire yawe. Imyumvire yanjye, shaka babwire Debo yo nkubure, ntabwo uriya. Njye nagira ngo washimye. Njyewe shima iki? Wabonye umuvandimwe wawe. Ngeze nyereye ko Ariko uzi ukuntu ejo wigiraga? Ngeze nyereye ko mama wishe papa. Ne papa. Nyereye ko mama wishe mama Nararebaga wacu. si uyu ni Jack Ariko shaka Nziza. papa wacu akawubiswe bo baramurose, niba Ntabwo baratwaye ari gusa. ubwenge bwe bakabute ejo papa yahamagara arifata arampamagara, wampaye 5, nabwo ati wabisabye umugore wawe ngo muhe 5 we, nabwo ati ntabwo. Cyakora mugirwa umugisha, ibonekerwa ntajya njyenyine. Ngo mwana Arabizi. wanjye. Ntiyamuhamagara. Ngo ntukajye urakara. Arabizi Ngo ko wabazwe atamuhamagara. n'ubusa, ngo nyungurire agacupa mwohereze amafaranga umugore wawe yatongere. Nambwa ati ntabwo byavamo papa rwose, ihamanira ibyo wahisemo. Nambwa papa uri papa gito, bajya banga umubyeyi gito, ariko wowe uri umugabo gito. Gufata abana ukadusiga nta Babashyira mama. Igasozi batabikubajije. Ukadushyira igasozi. Nawe ukanabatana. Wanadukurikirana Nyina yamara gupfa ntunabagarukemo. Ugasanga undi mugore. Mwana arihangana. Ukadusiga, ariko akabwira Debo kiriya ni Ako reka ikintu. nkubwire, njye ni bucya ndi bugende nzabimubaza. Numva nshaka kuzamutumira akarara nk'ubu, ubundi ntabwo yo papa wanjye. N'ubundi tugiye kugenda kubaka ingo zacu, ariko dushaka umuhano wawe n'umwamukingiye atabizi, kandi dushaka ko tuganiriza nyine nk'abakobwa bawe tugiye kugenda. Ubundi nkamubaza ikintu yaba yaraduhoye, ko mama wenda bafite ibyo bapfuye, nkatwe yashyize i gasozi buriya twapfuye. Ndaza nkubaze Debo. Njye nshaka kuzakamubaza. Ah, Debo, nushaka nzaza uri kumwe na chéri wawe, nzaye na chéri wanjye mumfitiye urugift, nzagwa mwicaye murebe ati uyu ni mama. Nzabwira umugabo, mubwire ati rero mabofu, uyu uko uzi mama ni mama wanjye, ni daddy wanjye, uyu ni mummy na daddy, uyu ntabwo njya gufata nk'umuvandimwe, uyu ni mummy na daddy. Umva mbega, n'uzazumva mwise mummy niyo kajya bigutungura. Nawe miterere mbwira chéri wawe, numva rero umukwe wanjye ngo agakobwa kanjye ni akana kanjye kamwe, uzagafate neza, uzankubita umwana, ntuzamubwire nabi, nakuna ntuzamunyoherereza hakiri kare cyangwa untumire nze tumuhane. Reka nkubwire. Zambabarire. Mummy, reka nkubwire. Oya, mva nkubwire. Jewe Jewe. Uvuga ngo ejo nari mbakaranye namusimbukana, ahita avuga ngo kugira ngo igihugu cyawe cy'ikinyamahanga. Ndagukunda. Namusimbukana kuri karumuna kanjye, akana kanjye mfite k'imfura. Ubu none ubyara akandi kana kazaza ari aka Ni kabiri. Uwa kabiri. Ni sawa. Ni Ni wane. kabiri. Imfura yanjye ni Jackie, ntabwo yari yambabaje. Nongeye kuzana ibyo bintu byanjye. Yari yandaga. Kariya kana rero kari kinze. Ni wanjye, ariko si ukuntu agaragaza karumuna kanjye murasa chéri wawe murasa. Chéri wanjye ari mwiza, ni umupogari. Niwe uri mwiza cyane. Ni bogari chéri wanjye. Ntabwo Inkoni ihebeye, ariko nta buri munsi arampamagara "Hello baby." Ubu kuri Hari igihe mba ari mu kazi akampamagara nyine, nkamubwira ati Bébé. "Yo." Njye amahirwe yanjye turakunda twese, ntabwo njye nyita bébé shwi, reka reka, ni chérie, ni chouchou, ni honey, ariko bébé reka namubwira akameka mu mugongo, namubazanire mubwiye ko ndi bébé, tega umugongo umeke, nkareba ko ari umeke. Reka rero mpamagare ka kana rero. Ntacyo. Delphi, karame, ngwino hano. Baba niryamye. Aya, aya, Debo, aya, no, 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 no. Byari bimaze. Aya, cara aho ngaho, Debo. Ya byanjye, Debo, kubihiwe, kubihiwe, kubihiwe. Naho najya numirwa, kubihiriwe se. Delphi rero, ihangane, urabizi ibintu byari bibaye, sibyo? Si wabibonye ibintu byari bibaye? Ihangane, uku kwezi nimpembwa zaguha amafaranga ugure imyenda, mwite icyo witahire, sibyo? Nta kibazo. Ubu noneho ngo yavuze ngo ntuzajya ngo kumesa imyenda, ngo ntukajya uteka, sibyo? Ujye igihe umesera, aricyo bitwaye. Ariko Debo, basi mubwira akajambo keza, bazi Debo sha, mubwira akajambo keza, ndakwingize, please, basi mami wanjye, ndakwingize. Nkamubwira ngo Sha, mubwira akajambo. Ushaka ko mubwira ngo iki? Gusa Bazaguhita icyo utaha. Si ushatse kumubwira ko Ubu umwana azataha mutanavuganye neza koko? Sinakwemereye ko atataha. Aha si ijambo ryiza ushaka, ngiye kurishaka ijambo nzakubwira, nzagutuma. Debo, ihangane, sibyo? Isi ikimera, sibyo se? Ihangane, kandi ndabizi yuko Imana izatugira neza, sibyo? Si wari utetse? Ngiye guteka iki? Ngiye guteka umuceri. Ngagenda uteke umuceri, noneho uhite ujya ku isoko uzane imboga nyine. Uteke, nta kibazo. Ubwo natabijya aricanira ibyo ateke, njye nakundi nta wundi mwanzuro nafata. Ese twateka inkono ebyiri? Ngo ntabwo yagenga ibiryo watetse, niko yavuze. Genda uteke, natabijya turabyirira, n'ejo tuzabirya. Ese dukora iki? Uteke ibyo mubasha kurya. Adebora, ukajya umera gutyo, uriya ari umwana buramwinena, urabona yakora iki? Uteke ibyo mumara. Ariko abazimu mufite. Yarigeze ababwira ko Ariko se Debo, ako Debo watse kumbabaza. Wabyumvishe rata? Debo watse kumbabaza. Muteke ibyo mumara, amanga no gusesagura. Ese umwaka akagutwara iki koko? Oya, aho kugira ngo nyine urare ntabyo nkora, nanjye ntabyo ndareka. Debo waje kumera gutyo. Uteke kurya. Njye mu gikoni se Delphine hari? None nanjye nine kurarya, ngende neke urarye. Ndarya ariko ntabwo dusangira n'uburyo. Musangire. Ntabwo Debo mwarurire, uzi ko wahindutse. ariko ndarya. Shisha Debo wangu, uyu mwana kuyenda byemeye. Simwangananganye n'umurimo. Ese nyina murimo warayibonye ko murimo, Debo? Ega yamutuma ibyo nawe kubwiye, kuki utabyumva? Umva nkubwire Delphine, genda ushyiremo umuceri, ndaje neke, sibyo? Agira ate? Genda ushyiramo amazi y'umuceri, ndaje nitekere, ujye ku isoko ngurire karoti n'imiteja. Gusa amazi yo navuga ko nayashyizemo. Oya, nta nyine urumva atari mu bintu bya nyina. Ngaho nta kibazo, ujya ku isoko, sibyo? Ugure karoti n'imiteja, ndaje nitekere. Naze mbikoreho iki? Ntabwo nakwemera ko nanjye mukuru wanjye oya. Ntabwo narya. Mana yanjye, namwibwa. Ikintu cyose gifunguye nawe urajya se ntabwo kwakira. Mana yanjye. Kugeza Delphine. igihe ndi uri bwigerageza. Ariko Nimbona koko ariko mu gitondo atagutumye. wanyweye igikoma. Nimbona atagutumye nzabimenya, nanjye umuntu ko ndacyagukekamo nkumva. Debo ya no ukajya ukabya. Yamutuma, ariko ubundi kuki wigira umwana? Debo, ndabizi ko. Mukaso si nyoko, noneho gasita bwa kabiri ari mama yazize, ari we yazize. Basi mubabarire umwana, sibyo? Mubabarire. Hari icyo mugize narwana nawe, si mbishaka ibiryo watetse. It's okay. Reka nijye mu Genda none se, ntabwo wowe mva nkubwire, jya ku isoko unzanire karoti n'imiteja, yego? Kandi Paul, sibyo? Yewe, yangana mu isi niko bimeze, sibyo mwana wa mama? None se Debo, ese ubwo agiye guteka, humura, agiye guteka, agiye guteka, humura, sibyo? Nyaje mba numva umutima usubiye. Igishwi, ihangane yose, ukwezi arabura iminsi ingahe ngo agende? Arabura iminsi mikeya. Akavura karimo karagwa mu mubiri urundi hejuru yo kuki utari umusanze hirya mu mubiri no muri kose. Ase Debo, buriya muzi ikosa, sorry, umva. Njye mpita numva Okay? umutima se. Sorry, umva, reka nkubwire, mbabarira please. Ntabwo ko nashaka kubabaza, ntabwo numva ko biri bukubabaze, numva ko twahananye imbabazi. Papa yaramemukiye mu bwana bwanjye, papa yaramemukiye yica mama, papa yaramemukiye asiga njyenyine, papa yaramemukiye abyara ururwana na se. Cyane, nawe usa nka papa byo. Umva, yaragiye kabisa, papa bari wabyara, kandi ngo niwe mfura yiwe kuri uriya mugore, ariko nawe yaramubyaje. Badusimbura amana. Debo, si uriya mugore amaze kubyara abana batandatu. Akanya. Eh, koko umwamikazi. Batandatu. Ariko ni inkono. Uriya niwe mfura nyine ntitudahekana. Ntabwo aboneza urubyaro. Simbizi. Bazawujyana ku isoko se? Ngo ni abadeperi. Abadeperi batwara abagabo bane, niko basigaye bameze. Ngo ni abadeperi. Niyo mpamvu ntabemera. Ngo ni abadeperi, ngo ntabwo bajya muri onapo. Yesu. Sawa rero, umva Debo, Imana iguhe umugisha, thank you. Ah, barimo kwakira chéri, giye kuri ncikana se. Chéri. Abo kuvuga ngo chéri wawe ntamwemere gutera ivi ngo igihe ngo. Njye chéri wanjye ntabwo namwemera ko atera ivi imbere yanjye, yawe. Nyine nawe ndakuvuga ngo tuzabihuza, wabifashe ute? Ntabwo nshobora kuvuga ngo bizahura, sibyo? Ariko ntabwo mbizi ko. Nongeye kukureka ariwo banza. Oya, reka reka reka, no. Njye nzagutegura nka mama wawe. Never, never. Ute mbaza muhe n'impanuro. Never. Mbaza muhe impanuro. Ngomba kuguha impano, nkaguha gift, ewana ngiye nkazanye, Debo. Njye niyo byaba ari imyaka 3, ndacyari muto. Wowe Debo. Uzi wanjye tumaranye 7. Yahibaze. Tumaranye. Njye ntabwo njye tuharabara n'igihe. Njye niyo nategereza imyaka 3, Debo, ntabwo nashaka mbere yawe. Ako nagushimira Imana. Afasha uriya mutipe nabonye ni mwiza. Yigeze anyagisira kwa kumwe by'abasore bibi, kugeza agiye bakumva ngo aracitswe, nabwira ngo uyu munsi gutya reka. Njye hano igihe njya ngira amatsiko ngo baza no mu gihe cyo kurya. Ariko abonye ukuri Imana ihemba neza. Oya, uri mu Ntabwo yigeze utarigeze wibaza ikosa. ikibazo ubaza. We muntu utarigeze wivugisha n'umunsi umwe. Undi kuri uwo munsi wa nyuma bazawumenya. Abantu nka Njya ngira amatsiko. Abantu nka bariya baba ari babi, baba ari babi, abantu bacecetse. Ehe, baba ari babi. Yesu azaza. Iyo wanyana umusazi. Nibyo. Mbega baba bari muri Yesu. Imana yaguhaye umutipe mwiza. Nta kindi kintu. Cyangwa umutipe ni mwiza pe. Gusa abagore ntibazamugutwara. Wabaye. Abagabo muri iyi Kigali ko nabonye nabo batoroshye. Banamuha n'imiti bakamujyana. Babonye abagore bo muri iyi minsi boroshye. Ese nabikora icyo? Ubwo niba ufite kwirinda na Yesu, gusa Yesu we ko ahora ambwira ngo Yesu, Yesu, ubwo Nta ntazamurinda. mutipe Imana yaguhaye. Abagore bazaza bamubaho. Keretse nakubita na Donati. Mu izina rya Yesu, ntuzemere ko wazanahura. Undi we ntazaza mu bukwe buriya ko nyamara. Kizaza kihuriza kuri nayo mitongero yayo, cyangwa se yabyihorere, tuhamagara abakozi b'Imana bazabaye kuri teri. Mana we, Mana uzamundinde mu bukwe bwanjye bwabiha. Niba ari ikintu kizanandiza nta n'ibindi bintu bigize, ntabwo nzarira mu manera y'ibyishimo nkimubona ushobora no gushidukana nabaye umusazi. Imana izambabarire mu isura mu bukwe bwanjye sinzamubona. Ndamwanga, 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 sinzi n'ikizampuza nawe. Undi si ubwawe mucyo ko yari akugusha. Ahubwo uzi imvune nagize buriya. Yabonye ashanuka cyane. Ama yica amahanga yarabiteka, afata buri kimwe, buri kimwe, buri kimwe, akaba aribyo usigarana inshingano ze za mama n'iza data. Zinamukunda nshingiye nubundi se nawe nibuka icyiza cye kibi muri waravuga ati iyo byaye bihumbahumvye bigashira akazungura. Shwi. Sura reka Nawe nkubwire, nyine. urateganya kubyara utwana tungana? Byibura bane. Bamenye ko ari benshi. Babiri b'abakobwa. Njyewe nabajije umusheri wanjye. Jyewe ajya akunda abana. Arambwira ngo uzabyara nk'abazungu. Umwe. Umwe cyangwa babiri. Gusa utwo twuzukuru akuzukuru kabo kamabiri. Tubiri ninya kubyara, arambwiye ngo kubyara. Gusa mama ubwo yakubyaye najya kujya kamera. Babarira sha, mbabyumva se, mbabyumva n'abandi bamama se, kubyara birabyara, biraryana, biraryana, bizanyirisha. Nanjye ntabyo nzi, ariko nkunda utwana, numva nshaka Imana kubona- izaguha impanga rero. Aha aho nabyo ntacyo bitwaye, ubundi nkatwambika utwenda dusa n'utundi tumaze tugira urugero rumwe, ubundi nubwo nanabyaye ndahekana akaba ari tubiri tw'indahekana, nakongera nkanyuzamo pose y'umwanya munini, nkongera tukajya twikurikiranya tukaba ari urugero rumwe, ubundi nkatwambika. Akomeje kubyibuha. Akazi. Uriya musheri wamenya ahaha ni agatanga wagira ngo ibiceri, ibishyimbo byo mu rugo bariye izo nyama sha. Yego, akazi kacu rero nta miyaga. Kambwire. Urimenya. Kuba mbona wishimye, barambwiye ko ufite chéri, nkaba mbona umaze gukura, pana kwa kundi wajya wikora utuntu ukabona akazi ntukimbaza ngo utu tuntu n'utu twa buri kanya. Hari ibintu byo kuvuka nkumva stress ziragabanutse, nkumva nicyo kiramwangira. Ubu ni umudamu wakujije rega. Sha Debo, nawe imaze gukora, amaze guca ubwenge. Mama yajyaga atubwira ngo muzakundane, ngo muzahereze abagabo banyu agaciro, ngo bakunde kariya kantu gateye mu gutwi mubayike, ahubwo Debo uzanyigisha. Kandi kantu kazanezeza nateruye umwana wawe wa mbere. Imfura yanjye. Nkahita nkurura. Izi mfura yanjye ukuntu nzayita. Ugiye no guhita umwita ntawe. Umva. Kerera umuntu wita n'inda, none ugiye kwita umwana ataraboneka, reka reka. Nawe nibyara umuhungu, izina namwise, mukobwa, izina namwise. Nyashaka amazina bayita ngo ari abagabo bayita, wowe uzayiturire. Nzavugana n'umugabo wanjye. Umugabo wanjye azana rimwe, nanjye nzana irindi. Jackie nawe ya. Oya, umugabo wanjye azana rimwe, nanjye Twarutumye nzana irindi. nteshaguzwa nkihamagara kubera kugira kandi nzi ko amazina yita abagabo. Sha Debo. Warutumye ntumva. Debo, oya Debo, ntaribi, nta kibazo, nta kibazo. Okay, twaronda. Twaronze. Twaganiriye. Twaganiriye. Ariko Sha rero reka ngende, ubundi saa cyo kujya ku kazi hano warivumbuye, reka njye guteka, sibyo? Ngiye gufite ubuteko, numvaga nagiye. Oya, bigiye, reka njye guteka. Ahubwo reka ngende, Delphine yavuze ngo yacanye imbabura. Kanandike message ko ngiye kugakorera mu rugo. Nta Ntayo. kibazo, naribi ngewe, reka ngewe ngende, nta kibazo, mwana wa mama. Sawa. Bye, Shu. Sawa. I love you. I love you so much.